channel. Nk'uko bisanzwe tugiye gukomeza twiga. Tumaze iminsi twiga ko bakora inyuguti, ko bakora ijambo, twiga imibare, ubu noneho tugiye kwiga indamukanyo. Izo ndamukanyo rero turazifashwa na mugenzi wanjye Beata, kandi tukaba tubashimira ko n'ubundi twakomeje gufatanya mu biganiro bitambutse. Rero twegere Beata atwigishe uko baramukanya mu rurimi rw'amarenga n'uburyo baganira mu buryo burambuye. Murakoze cyane, muraho neza. Amakuru ubusanzwe rero iyo uganira n'umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, hari uburyo ukoresha kugira ngo yumve vuba ikintu ushaka kumubwira. Reka nkubaze, waba uzi ibintu umuntu akoresha kugira ngo uwo muntu abashe kumva neza icyo ushaka kumubwira? Ukoresheje amarenga nibyo, ariko se nibihe bintu ashobora gukoresha kugira ngo yumve ikiganiro cyawe? Ntabwo mbizi neza, ariko ndakeka waba ukoresha nk'ingingo zawe z'umubiri. Nibyo tugize. Ubusanzwe iyo ushaka kuganira n'umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, cyangwa se wenda urimo bagezaho amakuru, cyangwa se no mu kuganira mu buryo busanzwe, ushobora gukoresha umubiri wawe cyangwa se mu maso hawe nk'ibitsike akenshi. Reka turebe noneho indamukanyo. Muraho, bivuga iki se? Iyo umuntu utumva utanavuga akubwiye ngo aba akubwiye iki? Ibyo sinabimenya ko tukiri aho, nagira ngo dusobanurire ikibitsike nabyo bivuze. Nk'urugero ushobora kubwira umuntu uti nibyo, urugero, cyangwa se ukamubwira ngo yego. Urabona ntabwo ushobora kumubwira ngo ntabwo yakumva neza icyo ushatse kumubwira, ariko kugira ngo abyumve neza uramubwira ngo yego, n'umutwe koko ukabona yuko uri kubyemeza ko ari yego, ikintu umubwiye ko ari cyo koko. Cyangwa se ukamubwira uti oya, urabona yuko umutwe usa n'uwuzuye uti oya, cyangwa se yego. Murakoze gahunda yego. Urabona nanjye ndakubwiye ngo yego. Hanyuma rero nakubajije ngo ijambo gutya bisobanuye iki? Ntabwo ndabimenya pe. Ntabwo urabimenya. Ngaho bisubiremo. Gutya ni igikumwe n'akabanziriza igikumwe. Umeze uti ni igikumwe, ni iki ngiki, ni iki ngiki, ni igikumwe. Umeze gute? Ibiganza byombi ushyiraho noneho ukongera ukagira gutya. Umeze ute? Umeze ute? Umeze neza. Yaba ameze nabi dusubiremo. Umuntu arakubajije umeze ute? Umeze ute? Umeze ute? Aho babaze rero umuntu udukurikira ashaka kumenya nawe umubwira umeze ute? Umeze ute? Ntabishoboye. Yego nibyo. Ashobora kugusubiza meze neza, cyangwa se ni gake gake. Gake gake ni gutya. Urabona yuko umubiri wanjye igihimba cyo hejuru, urabona ko nsa ari gake gake koko, cyangwa se meze neza, urabona ko ameze neza koko. Hanyuma iyo ameze nabi ufite ibibazo nko mu mubiri, meze nabi ukamubaza uti kubera iki? Ndumva meze nabi. Iki ashobora kuba arwaye. Se irenga ryo kurwara waba urizi? Ntabwo urizi. Urabona cya gisike koko ubikoresheje. Ubu se yaba arwaye avuga ko arwaye umutwe? Oya, rero kurwara umutwe ubona nyine ko akora umutwe wumva umeze nabi, biteramo nk'ituntu aho ngaho. Kuko ariho duherutse guhura mbwira gutya, ndagenekereza. Waragenekereje ubwo wenda ko arwaye umutwe, ariko ubona yuko no mu maso he arwaye koko. Kurwara ni ijambo kurwara ufata umusumba zose zo ku ntoki zombi. No muri visage bikagaragara koko ko urwaye. None se ubwo bitaniye hehe no kuvuga ko arwaye mu nda? Reba urutoki rurimo rurerekana mu Iyo nda. ndwaye mu nda urazunguzaho noneho intoki zose. Naho kurwara muri rusange bivuga gutya. Ndarwaye gutya. Maze urwaye iki? Wenda ndwaye umutwe, cyangwa se ndumva mfite imbaraga nkeya. Imbaraga nkeya ni gutya. Ntabwo byoroshye ariko tuzabimenya. Ariko biroroshye cyane. Oya, ntabwo byoroshye pe, ariko tuzabigerageza. Oya, muzagerageze, biroroshye. Ururimi rw'amarenga ruroroshye pe, ni nk'indimi nk'izindi. Ubu noneho rero nifuzaga ko mutangirira nko ku ndamukanyo, hanyuma bike bike tukagenda tubyiga buhoro buhoro, kandi tukabimenya twese. Wenda nk'umuntu wenda ukamuramutsa avuga ko afite ibibazo atari iby'uburwayi bw'umubiri, wenda afite ibibazo mu rugo, ibibazo byo mu buzima busanzwe, ariko wenda adashaka kuvuga, wenda nk'iyashwanye n'abo babana, cyangwa batameranye neza, nabyo bijya bibaho. Nibyo bibaho. Urakoze. Reka rero tutangire ku ijambo indamukanyo. Ijambo indamukanyo nuko rivuga indamukanyo. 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 Ntabwo nsindagira gusa nawe. Intoki twabonye ko zigomba kuba indamukanyo. Indamukanyo. N'akaboko, akaboko k'iburyo niko kajya hejuru. Indamukanyo. Wenda murangwa. Indamukanyo. Kandi barabizi yuko bamaze kubimenyera. Buri munsi turabaramutsa gutya. Ntibabizi se? Ibyo barabizi, nanjye ndabizi. Nawe ngaho ndabizi rwose. Uraho neza. Twabonye gute amakuru? Hoya. Ngo nsubiramo turebe. Kandi twabibonye. Amakuru. Reka ngukosore. Amakuru cyangwa umeze ute? Umeze ute niyo makuru. Umeze ute? Ni akangaka. Ariko ushobora kuvuga ngo amakuru gusa. Kandi ukakaribamo. Amakuru. Amakuru. Wenda ibyo birahagije, turahura. Ubundi ijambo guhura. Ni umuntu umwe n'uyu n'uwundi baraje barahuye. Akubaza ngo amakuru. Abasubiramo nawe. Amakuru. Meza. Meza. Yego. Cyangwa se ntabwo bimeze nabi. Bimeze nabi no gutya hasi. Ibikumwe. Gutya ni neza twabonye. Ushobora gukoresha amaboko abiri neza cyangwa se kamwe. Nta kibazo. Gutya ni nta kibazo. Nta kibazo. Naho meze neza ni gutya. Waba utameze neza ni gutya. Ntabwo bimeze neza. Nuko amaso uti se kubera iki? Kubera iki ni gutya se? Urabona ko mu maso kubera iki? Navuze yuko mu maso hacu naho hagira gutya. Kubera iki? Oya, kubera iki? Kora ku gahanga use n'umanura intoki. Kubera iki? Ntuzigeze hasi use n'uzihina. Kubera iki? Zirambure ku gahanga. Kubera iki? Noneho manura tuzihina. Kubera iki? Kubera iki? Wenda akakubwira ati mu rugo hari ibibazo. Aha ni mu rugo se ahubwo? Mu rugo ni gutya. Cyangwa se wenda mama ejo yankubise. Kugira ngo mbyumve neza, nari mfite icyifuzo. Nifuzaga yuko wenda ubundi ibyifuzo tubyitaho cyane. Wenda mama mukabanza mukatwigisha mu rurimi rw'amarenga, mama uko irenga rya mama atari kwa kundi tubyandika. Inyuguti twarabibonye mu kiganiro cyashize. No tukiga irenga rya mama, irenga ry'umwana, irenga ry'umugabo, irenga ry'umusaza, irenga ry'umurwayi, irenga ntabwo uciye mu ijambo rero. Ibi byose tuzabyiga pe, ariko twahereye ku ndamukanyo, turi gusuhuza ngo muraho, amakuru, umeze ute. Ibyo rero n'abagize imiryango, wenda papa, mama, ibyo nabyo tuzagira umunsi wabyo tubirebe rwose. Humura, murakoze cyane. Yego, rero twabonye indamukanyo, tubona muraho, tubona amakuru. Babonye ko byakuzaje ntabwo ntabwo maze ngo amakuru uhagaze gutya utangiza, ntabwo yakekeranya gutya, ni ugukekeranya. Ese umubajije iki? Nanone muzima ngiye kumaza amakuru nawe uvuje. Akubwira ati ni meza, cyangwa se ati ni gake gake. Se kubera iki? Niyo mpamvu ari gake gake. Ashobora kukubwira ngo ndarwaye. Biterwa n'igisubizo aguhaye, ukabona kumubaza ibindi. Ukamubaza uti muraho, umubaza amakuru. Wajya gutandukana umwe agiye muri gahunda ze, ukamubwira uti wenda ijoro ryiza. Ijoro ni gute? Ijoro ryiza. Ijoro ryiza. Cyangwa se uti umunsi mwiza. Umunsi ni gutya. Umunsi mwiza. Umunsi mwiza. Umunsi mwiza. Murakoze cyane rwose. Yego, reka tubanze dusubiremo ibyo twabonye, ibyo twize uyu munsi ni ibihe? Twize indamukanyo. Yego, indamukanyo wabigenza gute? Ijambo indamukanyo, wenda greetings, ni gute babikora mu rurimi rw'amarenga? Watibagiwe? Iyo ugize gutyo waba watibagiwe mu rurimi rw'amarenga, byahanaguritse, byavuye. Icyo nafashe ni ugusuhuza umuntu, ariko indamukanyo muri rusange, ijambo indamukanyo ntabwo narifashe. Uwo mwanyibutse. Yego, nibyo kamwibutse. Indamukanyo siko twabonye se, siko twabibonye indamukanyo, ariko twabonye muraho, ni gutya indamukanyo. Noneho iri rivuga iki? Amakuru. Umeze ute? Nibyo. Umeze ute n'amakuru singira ngo ni bimwe se? Hari igihe ushobora umuntu akubwira ngo umeze ute se, cyangwa se undi akakubwira ngo amakuru gusa. Umeze ute, ariko nibyo bibakora bakoresha akanya. Yego, umeze ute. Amakuru nayo ni ukwayo, gutya ni ukwayo. Urumva rero nabivanze nk'uko mu rurimi rusanzwe rw'Ikinyarwanda tugaze tubikoresha byose. Oya, hari igihe ushobora kuvuga rimwe umeze ute amakuru, ariko amarenga yose ntabwo ari amoya. Umeze ute. Ntose umunsi mwiza. Nabibonye. Oya, umunsi mwiza. Tujye kureba mu ijoro ryiza, umunsi mwiza. Umunsi mwiza. Ni gutya. Umunsi mwiza. Umunsi koko. Abonye gute? Abonye ngo umunsi mwiza. Umunsi mwiza. Ndabyibutse gutya. Umunsi mwiza. Polisi mwaramutse, ariko byo ntabwo twabibonye ijambo mwaramutse, ntabwo twabibonye. Ndagira ngo nkubaze niba ushobora kubimenya wenda uko ubyutekereza. Mwaramutse ntekereza ko nari gutya. Ni muraho. Biratandukanye. Indamukanyo zose ni zimwe. Ushobora kubwira umuntu uti uraho cyangwa se uti waramutse. No mu rurimi rw'amarenga rero dushobora kuvuga uti muraho cyangwa se mwaramutse. Ubona ryo ni mutubwira ya mwaramutse. Gerageza ubibonye. Ntamugira gutya. Ntamugira gutya. Mbese waramutse. Ariko rero ubundi buryo bwiza ushobora kuvuga uti waramutse. Waramutse. Uyu ni mwaramutse. Ikiganza cy'iburyo ucyegereza umunwa, ukita cy'ibumoso cyubuye ukanyura munsi yacyo. Iyo ni mwaramutse. Mwaramutse. Cyangwa ushobora kuvuga uti mwaramutse. Kuki se bahera mu misaya nawe byose ari ibintu nka kwa kundi nyine nko mu gitondo. Ari ibi birakoreshwa, ari n'ibi ngibi birakoreshwa. Maze rero reka tube dusubire mu byo twize, dukomerezaho n'utu dukeya, nyuma tube tuzasubira ubutaha. Tube tureba ko ariko tuzagerageza ukora imyitozo cyane, tube dusubira muri ibi ngibi tubyiga tubyigisha, noneho tubyige dusubiremo, noneho tubabwire ubutaha ko tuzasubiramo. Ariko mujye gukomeza gukora imyitozo myinshi. Twahereye ku ijambo indamukanyo. Indamukanyo nibyo. Muraho. Umeze ute? Ijambo umeze ute? Tubyereka abadukurikiye turebe ko nabo bariko umeze ute? Umeze ute? Cyangwa se amakuru. Twabonye umeze ute, amakuru, bibiri twayobora. Umeze ute, amakuru ni meza cyangwa se ni gake gake. Hanyuma umunsi mwiza, umunsi mwiza, umunsi mwiza, umunsi mwiza. Oya, ubanza yego, umunsi mwiza. Ijoro ryiza. Ijoro twaryize, twaryize byose, twaryize byarangiye. Reka ijoro ntaryibagiwe. Basubire mu nkwibutse. Ijoro ryiza. Ijoro mu maso, ijoro ryiza. Mara nk'uko mwenda gukambya agahanga. Kuko niba wenda kwira. Werekana ko bwije. Ijoro ryiza. Ijoro ryiza. None se bihuriye he n'uwigeze ambwira yajya kumbwira ijoro akambwira gutya? Nabyo ni bimwe cyane, irenga ryo mu cyaro. Ijoro gutya. Ijoro ntabwo aribwira gutya. Ubwo nibyo mu cyaro y'u Rwanda aho nabwo wenda yari ngo ijoro ryiza. Ijoro ryiza. Ryiza. Ijoro ryiza. Ijoro ryiza. Ijoro ryiza. Ijoro oya mu maso. Ijoro ryiza. Maze reka tucumbikire aha ngaha. Murakoze cyane. Ubutaha kandi murakoze cyane. Murakoze nawe tugiye gusubiramo. Turabashimiye cyane. Mwamenye ko twakomeje kwiga ururimi rw'amarenga. Nyuma rero mugerageze muzajye mukora imyitozo cyane, bizabafasha kumenya uburyo uganira n'umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Hanyuma rero turabasaba muzajye mukora subscribe na share ndetse muduhe na comment, kandi turabashimira ko mukomeza kudukurikira. Imana ibarinde.